Imana nyiri
wayikomera amashyi. Haleluya. Imana yatubwiye muzabyara n'abashira imyaka myinshi ije gukomeza isezerano ko mu nda yawe harimo urubyaro rwinshi. Imana data ije gukomeza isezerano. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. kandi ntabwo ikomeza gusa ahubwo iranabisohoza. Imana n'ingabo igukomeje isezerano. Ishimwe cyane. Haleluya. Hari umugabo bita Kuro, dukunda kumuvuga abavuga ubutumwa benshi, ni ijambo rinejeje. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ari muri Yesaya 45. Ariko uyu mugabo bita Kuro Imana yamuvuzeho. Haleluya. Atari yavuka nyuma y'uko Imana ivuga ijambo hashize imyaka 113 atari yavuka. Ariko Imana yari yaravuze ngo Kuro azavuka umuhungu azitwa Kuro. Haleluya. Imana yaravuze azaba umwami kandi akiri mu nda mwimikishije amavuta. Sifa kwa Mungu. Kuro aravuka 45 muri Yesaya. Tubona Kuro Imana imubwira ngo nzakujya imbere. Yagize gute? Yabonetse. Imana ibanza gukomeza isezerano hanyuma yaho ikarisohoza. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana ikomeza isezerano ni ukugira ngo ibiteye ubwoba bitazari kuramuka. Ibibazo byaje utazahaguruka mu isezerano. Imana icyubahiro. Haleluya. Ongera ukomere Imana amashyi. Haleluya. Imyaka 113 ntabwo ari imyaka mike. Yesu ashimwe cyane. Ariko iyo myaka yarashize kandi ishira abahanuzi baramuhanuye. Yesu ashimwe cyane. Ariko 45 biravuga ngo nzakujya imbere ahataringaniye bagire gute? Ntaringanize. Sifa kwa Mungu. Icyo Imana yakuvuzeho ni nacyo kiyimanushye. Icyo Imana yavuze ku buzima bwawe ni nacyo kiri buyizane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bako muranezerewe. Abarokore. Haleluya. Ndeba guca se kandi bimeze neza. Ni amahoro. Amahoro ya Kristo twarize muri mwebwe. Imana amashyi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Iramubwira ngo nzamunaguriza ubwiza imiringa. Bwana asifiwe. Ngo nzacamo kabiri bizo cy'icyuma. Kandi iramubwira ngo nzakeguza abantu. Haleluya. Muri nariza gukenyeza. Bivuga ngo witinya. Sifa kwa Mungu. Bivuga ngo igihe Imana yavugaga kuri Kuro yari ataravuka, ariko igihe yabivugaga ari nabwo yakomeje ubwami bwe. Haleluya. Wari uhari? Cyangwa Imana ikubwira ngo nzakugirira neza. Burya ineza iba yaje. Haleluya. Bwana asifiwe. Imana yakomeje ubwami bwa Kuro ataravuka. Imana yamwimikishije amavuta akiri mu nda ataraganya no kuvuka. Nyina ataramutwita. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana imanutse gukomeza isezerano. Ariko hari umuntu wavuganye nayo. Uko twese twavuganye n'Imana. Hari umuntu ufite imvugo yayo. Bwira mwene so icyo yakubwira nagikomeje. Kandi turayishimira ko atari umuntu wibeshye. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Mubwire ngo ntabwo ari umuntu wibeshye. Icyo yavuze no kubikurizagira gute? Haleluya. Icyo Imana yakubwiye kabone naho cyaba gikomeye, wowe ukabona nta nzira. Haleluya. Imana ifite inzira ibihumbi. Nagira ngo mvugane nawe gusubize bihumure kuko data yantumye kuguhumuriza uyu munsi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Umutima wari uguhagazemo n'utuze. Imana ije gukomeza isezerano. Ibibazo wari ufite birangire. Komeza wizere imbaraga z'umusaraba. Imana yaje gukomeza isezerano. Kandi izabikora. Ariko wayikomeye amashyi. Imana izabikora. Yesu ashimwe cyane. Ari umugabo bita Yerobowamu. Yesu ashimwe cyane. Imana nawe yamuvuze ko azaba umwami. Ariko igihe Imana yamubwiraga ko azaba umwami yari umukozi wo mu rugo. Yari umukozi wo mu rugo akora mu rugo kwa Salomo. Imana icyubahiro. Ariko Imana yamubwira ngo uzaba umwami. Ngo ari kubita
icyo yavuganye na wanasifi mu ntekerezo zawe ntabwo ushobora kumva ko umukozi wo mu rugo yaba umwami. Iyo tuvuga umwami atandukanye na perezida. Perezida ayobora igihugu kimwe, ariko umwami, haleluya, Yesu ashimwe cyane, aba afite intara nyinshi ayobora. Uyu mugabo yabaye umwami, yari umukozi wo mu rugo akorera Salomo. Sifa kwa Mungu, haleluya. Ariko Uwiteka aramubwira ngo uzaba umwami. Bisoza Imana igize gute ibishoboje nk'uko yabivuze. Mubwire ngo Uwiteka aje gukora isezerano. Niba unyumva ukeneye isezerano ryawe rikomezwa, komera Imana amashyi. Reka dusome ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ariko wamubwire ngo Uwiteka aje gukomeza isezerano. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Niba hari ikintu kiryoha ni ukubika imvugo y'Imana. Niba hari ikintu kinezeza ni ukubika icyo Uwiteka yavuze. Yesu ashimwe cyane. Icya anko kirahinduka, yego se, haleluya. Cy'inshuti kirahinduka. Barasifiwe, haleluya. Ariko icyo Imana ivuze iragikurikirana, kandi nagira ngo mbwire ntabwo ibikora kuko witwaye neza. Imana ibikora kubera ko yakivuze, kuko Imana imenya iherezo kandi rirebeye mu itangiriro. Ni ukuvuga ngo uzamera mu myaka 5 Imana irabizi. Niyo mpamvu icyo ukuvuga yaranagikomeza itabitewe n'ingeso zawe nziza, haleluya. Urukundo rwa Kristo iyo turwirebeyemo duhora dukwiriye imbere y'Imana. Komera Imana abaye. Yesu ashimwe cyane. Somera Matayo 1:20. Matayo igice cya mbere. Matayo 1:20. Biravuga ngo akibitekereza, marayika w'Umwami Imana amubonekera mu nzozi. Marayika w'Umwami Imana amubonekera mu nzozi. Ati Yosefu mwene Dawidi. Aramubwira ngo Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo. ariko nta muntu ndimo manurira, haleluya. Kuko imbuto imurimo ari Umwuka Wera, azabyara umuhungu uzamwita Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be iki ibyaha byabo. Oya, kumvira ijambo, subiramo. Akibitekereza marayika w'Umwami Imana amubonekera mu nzozi. Yosefu mwene Dawidi, aramubwira ngo Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora Mariya umugeni wawe, kuko imbuto imurimo ari Umwuka Wera, azabyara umuhungu uzamwita Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. komera Imana amashyi, haleluya. Bivuga ngo Yesu ni nawe nyir'abantu, yego, haleluya. Nuvuga ngo twebwe turi abantu be, haleluya. Noneho usomera Matayo, sinzi impamvu ugiye usomere Matayo 2:13. Matayo 2:13. Twese turavuga ngo Yosefu ahungira muri Egiputa. Uwiteka yabwiye Yosefu, ndagira ngo mvugane nawe ngo Imana imanuka uyu mugoroba ikomeze isezerano ryawe kugeza risohora. Haleluya. Imana yavuze ibirenze ubwenge n'ibitekerezo byawe, ariko iyo bivuze niyo kwizerwa. Haleluya. Ntabwo ubwawe wayishakira inzira, iyo yishakira inzira izanyura kuko ni nayo yabivuze. Uwiteka
gatatu, ariko ivuka rya Kristo rihoraho. Komera Imana amashyi. Haleluya. Haleluya. Bibiliya iratubwiye ngo Yosefu yari yagambiriye kubenga Mariya, kandi yari yaramukoye, yarashigaje gushingirwa, ariko aza kumenya ko atwite inda y'undi mugabo. Sifa kwa Mungu. Amen. Haleluya. Nagira ngo mvugane nawe, ntabwo byari byose ko Yosefu yumva Mariya kiyo natwite nta mugabo bibaho. Yari kumubwira ngo niyumuka, kuko marayika yabanje gusanga Mariya, haleluya, mbere y'uko asama iyo nda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuvugana na Mariya wenyine ntabwo byari bihagije ko Yosefu amugirira icyizere. Niyo mpamvu Imana ikubwira ibikomeye uyu munsi, ikakubwira ibizabejo, ikakubwira n'ibizaba umwaka utaha. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Nuko rimwe na rimwe ibyo tunyuramo ni byose, ariko imvugo y'Imana itubera igitiyo gipfukura. Yesu ashimwe cyane. Imvugo y'Imana itubera igitiyo kiyora. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire, ibyo umuntu agenda anyuramo udafite imvugo y'Imana watagangara, wabura icyerekezo. N'abagasenga Imana bajya mu bapfumu kugira ngo babarize. Haleluya. Turashimira Imana ivuga, tuyihe icyubahiro. Haleluya. Ariko Imana ikuvugisha, Imana nyir'ijuru n'isi, nuko se wakabaye icyubahiro, gihe icyubahiro neza, iramburira amaboko rwose. Haleluya. Barasifiwe. Ariko mu bice bibiri ngo marayika ngasanga Yosefu. Wumvise noneho mu gice cya mbere marayika yabwiye Yosefu kutareba umugeni we, ariko imbuto iracyari mu nda. Sifa kwa Mungu. Marayika kuvugana na Yosefu bisobanuye gukomeza isezerano rya Mariya. Wanyumvise? Haleluya. Marayika kuza kuvugana na Yosefu bisobanuye kudasenyuka kw'isezerano. Yego, kuko marayika iyo atavugana na Yosefu byari bicitse. Haleluya. Ariko marayika ntiyongera kuvugana na Mariya, ahubwo avugana na Yosefu, kuko Yosefu ni wari ufite ikibazo. Imana ikomereza isezerano muri Yosefu. Amen. Haleluya. Imubwira ko uwo mwana ari umwuka, ariko ntabwo aravuka. Imubwira n'izina azamwita. Haleluya. Iranamubwira ngo niwe mukiza w'abantu be. Bivuga ngo ni Imana yamanutse. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana yamanutse mu bantu, yaje guturana nabo, ariko Yosefu nta cyizere yari afite. Yesu ashimwe. Imana yavuganye nawe bwa mbere, yongera ivuga irindi jambo rikomeza isezerano. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Mbere yuko Imana isohoza icyo yakubwiye, hari iyindi ivuga ishimangira. Hari umuntu uraha, Imana imanura irindi jambo rishimangira icyo Imana yari yaravuze. Haleluya. Haleluya. Yosefu marayika aramusanga, aramubwira ngo noneho hungisha umwana nande, hungisha umwana na nyina. Yesu ashimwe. Bivuga ngo uruhinja rwawe waboneka. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imana ikomeza isezerano. Ukeneye ko Imana ikomeza isezerano. Haleluya. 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 Yakubwiye kuzurira indege, iryo sezerano rikomeza. Yesu ashimwe. Buriya iyo irimo kurikomeza haziramo visa, hakaziramo uburenganzira, amafaranga, naho uzagenda ushika. Sifa kwa Mungu. Harimo gukomezwa kw'isezerano, hanyuma ryarangiza rigasohora umunsi uzagera ku kibuga. Isezerano ryasohoye, ariko ryabanje gukomezwa. Haleluya. Haleluya. Imana igukomereza isezerano. Imana ikubwiye muzubaka inzu y'itaje muri uyu mujyi wa Kigali.
iryo jambo birivuze. Ariko gukomezwa kw'isezerano hamanuka ukubwira ngo acira aho uhera. Bivuga ngo iri birarikomeza kandi rikomereza muri wowe kuko niwe warihawe, ni nawe ukeneye imbaraga ririkomeza. Haleluya. Imana ikubwiye gacira amahoro. Haleluya. Bwana sifiwe. Ukwiye kubonera amahoro aho utuye kugira ngo amahoro yawe azabe imbuto igera ahantu hose. Yesu ashimwe cyane. Ira mwene so ukeneye imbaraga rikomeza isezerano. Ukeneye imbaraga zikomeza isezerano. Usomera. Bamaze kugenda, marayika w'Umwami Imana araza. Marayika w'Umwami Imana agira gute? Araza. Abonekera Yosefu mu nzozi ati. Arongera agarutse bwa kangahe? Buri Imana nivuga rimwe ongera uyishake kandi ivuge n'ubwa kane. Haleluya. Kuko mu kuvuga kw'Imana nawe isezerano ritarasohora bivuze ngo iracyayitayeho. Haleluya. Bivuze ngo iracyabyibuka. Ndacyari muri bije ya hafi ukiracyasubiramo ibyo yakubwiye. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko tuyirambura amaboko. Haleluya. Yara kandi irambura amaboko. Haleluya. Iyo Imana ivuganye n'umuntu ejo ikongera ikavugana nawe ibishya ni byiza, ariko nakwifuriza haleluya igihe itarabikora. Haleluya. Nikomeze nyibutse ko ibyo yabwiye ikibizirikana. Obera Imana amashyi. Iracyabyibuka ibyo yakubwiye. Iracyagize gute? Imana iracyabyibuka. Niyo mpamvu bisubiramo. Niyo mpamvu ikubwira ngo ndamukijije kandi n'ubushize yagize gute? Yarabivuze. Ni igihe kitaragera, iracyarimo kureba ku minota. Haleluya. Ariko igihe cyayo nikigera bivuze ngo ikikomeza gusubiramo ni nacyo izabanza gukora. Abazi ko nyumvise. Imana icyubahiro. Aha. Byuka ujyane umwana na nyina. Uhungire muri Egiputa. Ugumeyo kugeza aho azakubwirira. Imana icyubahiro. Haleluya. Ugumeyo kugeza igihe azagira gute? Ndimo ndavuga ku ijambo rivuga ngo isezerano rya mbere Imana yarabivuze, ariko igarutse nanone gukomeza iryo sezerano. Haleluya. Bwa mbere yabwiye Mariya utabenga. Yabwiye Yosefu ngo utabenga uwo mugore. Bwa kabiri umwana aravutse. Haleluya. Mu gukomeza isezerano havuyemo uruhinja. Imana irashohoje kandi ifasha Yosefu, irongera rwa rukundo rwa uracyakomeza. Haleluya. Amasifiwe. Haleluya. Imana ikuze ngo azakurinda. Nikomeze ikurindire n'aho utuye. Nikomeze irinde abana bawe. Ibarindire aho muba. Wari uhari kubera Imana icyubahiro. Hari umuntu urimo amanurira se. Haleluya. Ujya kumubwira ngo niyo yavuze kandi ishaka gukomeza icyo yivugiye. Cyubahiro. Haleluya. Ariko wamubwira aya magambo. Wamubwira. Mubwire ngo niyo yavuze ije gukomeza isezerano. Yesu ashimwe. Nubwo utabona inzira ariko niyo yavuze. Nubwo ubona bicitse ariko niyo yavuze. Imana icyubahiro. Haleluya. Kandi ikizakubwira ko icyo Imana yavuze icyitayeho ni ukuzahura n'umuraba. Yego. Ni ukuzahura n'iki? N'umuraba. Haleluya. Buriya Imana nikubwira ngo ndakubakiye dore guhaye urugo ugiye gushaka, itegura intambara kuko mbere y'urugo rwiza habanza ibibazo. Si papa. Ariko nutinya intambara menya ngo urugo rurakunaniye kandi utararukandagiramo. Imana icyubahiro. Haleluya. Ahubwo Imana yavuze ngo zakubakira, iza gukomeza iryo sezerano no mu bibazo ukabinyuramo
Niba nkubwire ntabwo ikurikira wowe, ikurikira icyo yakubwiye. Haleluya. Wayihaye icyubahiro. Oya kandi nafashijwe. Haleluya. Imana ikurikira wowe kwa Karoli, ikurikira icyo yavuze ku buzima bwawe. Barasigiwe. Haleluya. Kubabarize ivuga y'Imana n'isoma impapuro. Oya ikuvuga ibijyanye n'ubushobozi ifite. Ifakamo ntabwo Imana isoma impapuro z'amashuri, ikurikira n'icyo yavuze. Niyo mpamvu haleluya abakire bose siko bize nubwo kwiga ari komera Imana amasi. Mwamemukiye rwose arimo kumemukira kabisa. Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya. Gira mwene soga Imana ikurikira ijambo yakuvuze. Imana ikurikira ijambo yakuvuze. Imana ikurikira ijambo yagize gute? Haleluya. Niyo mpamvu uzasanga Imana ivuga ijambo rikomeye cyane ritandukanye n'uko umeze. Wakwisanga ukavuga uti ibintu ntabwo bishoboka. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yego dukomere Imana amashyi, murakoze cyane. Imana ibwira Yosefu iciye muri marayika, iramubwira ngo haguruka. Haleluya. Komeza usomere. Zuka ujyana umwana na nyina muhungire muri Egiputa, ariko bakomeye Imana amashyi. Haleluya. Bivusobanuye isezerano rirarwanywa. Imana yabwiye Mariya na Yosefu, irababwira ngo uyu mwana muzamwite Yesu kuko azaba ari umucunguzi w'abantu be. Bwana sifiwe. Umwana aravutse, ariko amaze kuvuka Herode aramurwanyije. Bivuga ngo Imana ikomeze isezerano kugira ngo umwana ataribona ritari ryavuka, ndetse nirimara kuvuka Imana ikomeze irigendeho kugira ngo Herode ataryica. Imana icyubahiro. Haleluya. Mwari muzi ko isezerano iyo rivutse rigira abanzi benshi. Haleluya. Ubu iyo tuvuga ngo Imana izakugirira neza tugakoma amashyi tuba tureba ari byiza, ariko nshuti ya iyo bisohoye utakaza inshuti nyinshi kuko ibyo ugezeho ntabwo ari byo zashaka. Komera Imana amashyi. Haleluya. Komera Imana amashyi. Haleluya. Uyu munsi ufite inshuti nyinshi, ariko impamvu zifite n'iki? Ni uko muracyari kuri leta imwe. Ibyo Imana yababwiye ntabwo birasohora, ariko nibimara gusohora, haleluya, umwanzi azabihiga, kandi umwanzi ntabwo ari kure, ni wa wundi Imana yavuze ahicaye. Imana irongera isanga Yosefu, iramubwira ngo kugeza igihe nzakubwirira nicyo gihe uzagarukira. Haleluya. Iravuga igakomeza ikanakurikirana. Tuyihe icyubahiro. Haleluya. Ndagira ngo mvugane n'ubuzima bwawe. Buriya ikintu Imana yavuganye nawe, Yesu ashimwe cyane, Imana irakirwanirira. Buriya ku ijambo Imana yivugiye haba imbaga y'abantu, ariko isezerano rikagira gute? Rigasohora. Haleluya. Hari abapfa ku bwawe kuko bitambitse imbere y'isezerano zivamo, ariko duhamagara Imana arata inarikomeza. Ntabwo rirasohora ariko ikomeza. Yesu ashimwe. Turacyaritegereje ariko Imana irikomeza. Turacyari ku mpamvu, turacyibutsa Imana icyo yavuze, ariko ibyo yavuze bikomeza. Ariko wakomeye wakomeye amashyi. Bwira mwene data Imana igukomereza ibyo yakuvuze, ariko bimubwira umureba ati. Ariko biratangaje abantu babaye abarakare no munsi y'Imana babaye. Haleluya. Yesu ashimwe. Si ibibazo. Oya kwa data nta bibazo bihari, ahubwo hari ibisubizo. Murebe umwishimiye umubwire ngo Imana ikomeje isezerano, ariko musekere bitwaye iki?
haleluya. Yesu ashimwe cyane. Erega ndababwire mu nzu y'Imana niho hari amahoro. Ibindi byose nta kiriya. Hanze burya waseka mu gitondo nimugoroba ukarira. Ariko iyo turi mu nzu y'Imana niburira kubwira ngo umuru gatahana ayo mahoro. Imana ishoboye, haleluya. Ongera umubwire ikomeze isezerano. Imana ikomeze icyo yakuvuze. Niyo yabyivugiye igaruke yongere ibikomere. Imana ishoboye, haleluya. Imana yohereza imbaraga zikomeze isezerano. Isezerano riravuna. Buriya ntukabona Imana ivuga tugasimbuka, ariko isezerano kugira ngo uzicare mu cyo Imana yakuvuzeho, haleluya, birasaba imbaraga zo gukomeza iryo sezerano. Kuko hatabonetse imbaraga z'Imana zikomeza iryo sezerano, byagera utakiriho, risohora utagihari. Haleluya. Buri Imana ari kubwira ngo nzaguha amazu menshi, komeza ukubitana n'umukonde banaguye kwiyanga bakwiruka. None ahubwo twavuga ngo Imana ikomeze isezerano, haleluya. Imana imbaraga zikomeza isezerano Imana yatuvuzeho kugira ngo twe kugamburura, haleluya. Naho ubundi isezerano rirakomeye. Komera Imana amashyi. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Isezerano nubwo ryoroshye kurivuga, ariko kugira ngo risohore, haleluya, rimeze nk'umugore uri ku bisi. Si papa, haleluya. Umbareze ngo hari icyo Imana yakuvuzeho, niyohereze n'imbaraga zigikomeza, kandi Imana igikomereze mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Kuko Imana iri kubwira ngo uzabona amafaranga ubura no guha mituye. Noneho n'utwo wari ufite kuri konti tukagenda dushira ugasigara nta kigira. Yesu ashimwe, haleluya. Nasomye birambwira ngo impamvu ibikora ngo kugira ngo utavuge ngo nari mbizi, ubundi nari nyafite. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu rero ibaza gusenya ifatiro twiyubakiye, yarageze kubakiza. Komera amashyi, haleluya. Ngaho somera zirukana. Kuko Herode agenza umwana ngo Kuko Herode agenza isezerano ngo ripfe, nawe aherako arabyuka. nawe aherako ubirija, haleluya. Iri sezerano rivutse bisobanuye ngo wiryama. Wanyumvise? Isezerano iyo rimaze kubaho bivuze ngo wiryama, ukeneye irindi jwi ry'Imana rikubwira icyo bimukurikizeho. Abarokore, haleluya. Ariko impamvu utanyangara rimwe na rimwe, Imana ikubwira ijambo ikanabikora ukadamarara, ariko najya nkubwire Herode arimo arageza umwana ngo amwice. Kandi ayo makuru ntabwo Yozefu ayafite, afitwe n'ijuru. Alo, ijuru niryo rifite amakuru yuko Herode ageza umwana ngo amwice. Ariko Yozefu na Mariya nta makuru bafite. Amahirwe bagize ni uko ijuru, haleluya, ijuru ryarimenye, ariko wari uhari, rikubise ku mwana Yesu, ryitegereje Mariya, risanga Mariya, haleluya, ijuru ryamutegetse kubyara atabifite muri gahunda. Wari uzi ko hari ibyo Imana ikuvugaho utari uzi, utagateganyaga. None se Mariya ugira ngo yari azi ko azabyara umwami w'abana? Ijwi, uko niko isezerano rimeze. Imana ikuvugaho ibikomeye bihwanye no kwirana. Imana icyubahiro, haleluya, haleluya. Usiga amakuru y'ijuru, Imana ikareba Mariya na Yozefu, yaragize kohereza marayika. Kuko Imana yaraye kwa Herode, ugikiri kwa Herode ijisho ryayo rihita kwa Yozefu, nirebera hose icyari, ikagenera umuntu wese bimukwiye. Ibyo ikeneye kwica irareka
ariko ibyizakiza. Haleluya, haleluya. Iramanuka. Hari ibintu Imana yihorera bigapfa, ukibona ko n'ubundi byagombaga gumbika ko iyo nyine bigapfa, ariko hari ibindi bimanura Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana yohereza marayika amubwira Yosefu, aramubwira ngo haguruka, byuka. Ariko akimara kumva ijwi ry'Imana, ariko Yosefu tumukomera amashyi. Haleluya. Ayo mashyi se na Yosefu. Oya, Yosefu na Mariya tubakomera amashyi. Komeza inzira watangiye, icika intege, wahisemo neza, Nyagasani uri kumwe. Ripapamo abarokore. Haleluya. Ubu urimo kuvuga ngo uko byatinze, byaratinze ariko yarabikomeje. Haleluya. Yosefu akimara kubyumva ngo yahise abyuka, nawe aherako arabyuka. Akimara kumva imvugo y'Imana, icyamuka byuka ukimara kumva icyo Imana ivuze. Imana ikivugana nawe ukwiye kubyuka kujyana. Yego se. Haleluya. Wikomeza gusinzira utazabona mu mvugo y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yego se. Imana ikubwira ngo uzashaka guhaye umugore ntabwo ari izakurambagiriza. Mose zazi guteretere kurambagiriza nyigushake. Yabivuze haguruka. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ikubwira ngo muhaye inzu, gerageza uburyo wamenya umucanga n'amabuye. Ikizi ntundi zizajya no mu kirombe. Imana icyubahiro. Haleluya. Hari ibyo udashobora bishobokera Imana, ariko ibyo ushoboye Imana ubyikore. None se bitwaye iki? Niba yaguhaye icyerekezo uracyicaye ikora iki? Imana yabwiye Yosefu guhagurukana umwana na nyina ubahungishe, kandi barangira n'aho bajya yavuga ngo mujye mu gihugu cya Egiputa. Nigize amahirwe Imana igutungira icyo uzakora. Hariho nahoze mbona Imana ibwira ngo izaguha alimentation, ubundi wowe najya kureba sita nziza. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko se kuki Imana icyubahiro? Kuko ntabwo twisanisha n'imbaraga twe dufite, kuko ntazo, ahubwo twisanisha n'imvugo y'ubivuze. Yesu ashimwe cyane. Imvugo y'urimo kuvuga ntabwo asaba, ntakoma, ahubwo ibyo akubwiye biri mu kiganza. Yesu ashimwe cyane. Niwisanisha rero nawe uzajya no kuvuga ngo nzakura nzakora ya miliyoni zingahe, urimo urisondeka kuko wabikubwiye afite imbaraga n'ubushobozi. Haleluya. Ntabwo akomanga kabiri, ntabwo afata keredi ari hano. Sinzi ubyumvise bagakomeye Imana abasore. Haleluya. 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 Imana yambwiye ko zubaka urusengero rwiza rw'icyerekezo. Ni mubizi se n'Imana icyubahiro. Ariko nazanye umwinjiniya ha. Haleluya. Arahazenguruka, mubwiriye reka y'urusengero ushaka, ararupima, kandi nafite 10 ku mufuka. Haleluya. Urusengero zubaka ruri mu gitabo n'amafaranga azagira gute. Ubu rero ntabwo muza buri cyose nasaba Imana ikidahari, ndayisaba ibyo mfite nzi neza ko bishoboka. Komera Imana amashyi. Haleluya. Niba urakoma amashyi kandi uzamwicara, muzabona amaboko y'Imana icyubahiro. Haleluya. Ntabwo ntekereza njyewe uko ubwenge bwanjye bubwira icyo Imana ivuze
kugerageza gukora ibihwanye n'Imana yanjye kwigana kuko ndayizi. Haleluya, ndayizi. Ari umuntu Imana nanjye njyewe yizi nkanjye ukabona wigeze uyibona yagutetuye Imana ikagutetura. Reka mbere Imana ikibazo. Haleluya, ariko barakora. Haleluya, Imana tuvuge twarayibonye, ntabwo tuvuge iyo twabwiwe, ntabwo tuvuge iyo dusoma mu bitabo. Twayibonye ikora. Ni nayo mpamvu uvugana n'ubuzima bwawe. Isanisha n'icyo Imana ikuvugaho, wikwisanisha n'icyo abantu bakwita. Abantu bakubona ko uri umunyantege nke, abantu babona ko ntacyo uzafata kurikije kavukire yawe. Haleluya, ariko iyo twisanishije n'umwana w'intama turakomeye, dufite imbaraga. Haleluya, ariko se ndanezerewe n'Imana icyubahiro. Haleluya, Pawulo yigeze amwitegereza aravuga ngo si jyewe uriho. Haleluya, ahubwo ni Kristo uri muri jye. Aravuga ibipfunsi arigusha. Ababarimo niruka ndasiganirwa kugera ku cyo Kristo yafatiye. Umurimo dusezeranye ntahagarara, iruka kugeza ku cyo Kristo yagufatiye. Haleluya, sifa kwa Mungu. Haleluya, ntabarazaza ariko hagati y'intambara zicamo wiruke, ariko uri hano. Ariko haleluya, barakore. Haleluya, banezerewe bana. Haleluya, amen. Yesu ashimwe. Ntabwo twita ku biboneka, ahubwo twita ku bitagaragara. Ibitagaragara nibyo Data afite. Imana icyubahiro. Ibiboneka birashira, ibiboneka birabora, ibiboneka birayobora, ariko ibitagaragara tubitunga iteka, duhorana nabyo, tugendana nabyo. Ariko urahari, iyo tugendana n'urupfu rwa Kristo mu buzima bwawe. Iyo tuvuga dufitanye isano n'uwo tubanye, uwo turimo aduha inzira, uwo turimo aduha icyerekezo, uwo turimo atuma dusenga. Ariko wowe haleluya, Imana ikomeze isezerano. Imana ikomeze icyo yakuvuzeho. Hari abantu bashaka kugisenya, najya kubwira ngo uri muri wowe aruturi muri wowe. Haleluya, barasifiwe. Imana yamuhaye urushya, abantu bashaka kubagira inzara, ukurimo aruturi muri wowe. Haleluya, sifa kwa Mungu. Haleluya, witinye umwanzi kuko Data yaratuvukiye. Haleluya, tugendana n'urupfu rwa Kristo mu magufwa, tugendana n'urupfu rwa Kristo mu mubiri, tugendana n'urupfu rwa Kristo mu bwenge, tugendana n'urupfu rwa Kristo mu maraso. Sifa kwa Mungu. Bivuga ngo mu maraso ntabwo wahandogera, kuko amaraso yavuye ku musaraba ahuye n'ayo mfite. Yesu kurimo ntapfa, Yesu kurimo ntagambanirwa, kuko yabibonye kare. Haleluya, iyo bari ijambo rivuga ngo nta kizaba kumworoza.
impamvu agutera uvugana n'Imana. Yesu ashimwe. Imana ikaba yakubwiye ariko ugasanga nawe yasumiye gutya. Niba ari cyubahiro ngo Satani aramugerageza, Yesu aramutsinda. Hejuru amubwira ngo muteze ikindi. Muteze ikindi yavugaga ku musaraba kandi yaramubonye koko. Haleluya. Kuko ku musaraba baramukubise n'iyataka, baramubuza araceceka, baramubise ikamba ry'amahwa n'iyabiha. Yaramuteze ikindi gihe, ariko data yarananiwe kumutsinda bishaka kugira ngo abantu bose abireherezeho. Imana cyubahiro. Haleluya. Twese tuzanywe n'imbabazi, twese tuzanywe n'urukundo. Ndababwira ngo twari abanyamahanga, twari babi cyane. Haleluya. Ariko kuba kuvuka ku mwami wacu. Haleluya. Twaramuka kuvugisha Herodi. Herodi amaze gupfa, Imana irazasanga Yosefu. Irabwira ngo garura umwana na nyina kuko Herodi yapfuye. Imana ikishe mu mazi, isezerano ry'amahoro rikurira. Hari abanzi isezerano ritakuriramo. Ko mureba nabi abanzi bice simvuze wowe, ariko abatuma isezerano ryanjye ridasohora. Haleluya. Icyo Imana yamvuzeho kibeho, nyishimiremo, kigenderemo. Haleluya. Uzi ukuntu Imana yabivuze twatagangaye ariko none irabivuze bikinagaze. Oya. Haleluya. Nibisohore utanze umwanya waho bikurira. Amen. Wari ubizi se? Imbuto igera mu butaka ariko ikabagarirwa. Iyo itabagariwe irarumba, ije binyunyuka nibwo umusaruro ukwiye. Ni nako umwanza munga isezerano ryawe. Haleluya. Rikazakinagara, rikahora rikura rigato kandi Imana arekumbare nini. Haleluya. Haleluya. Imana cyubahiro. Haleluya. Ngo wakomeye Imana mashyira. Oya ubwo nta muntu wafasha kunezerwa tugakomera Imana mashyira. Usomera ku Mariko 23 twumva ko havuga. Kumva nezerewe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko basomera Abakorinto banafashijwe. Imana icyubahiro. Mwafashijwe tukanda icyubahiro byonyine ko bihagije.